Banara urandebe, ibi ni ibirungo ndetse ibironko nibyo byahindutse amakene. Byana by'uyu munsi nta bwenge bikigira. Niko gaseko bayo hano. Ariko pa, biriya bijumba ni wowe biriya? Njye kubiza njyaga ibijumba. Ndi kunywa agasupu kabyo nari nashyizemo umunyu. Aricara, agasupu si kazakugeza kure. Buriya nubwo ndebaga gutya, iyi ni viragonzi. Hari ukuntu twapimaga, ubu ngubu kubaka twarapimaga. Ngiye kumanza nkwigisha utubare dukeya. Mbonaga ibyo mu ishuri byarakunaniye, wenda aha nawe hari aho uzaza guteka umutwe ubone n'uwo urubakira wese cyangwa uruzitiro. Turi kujana, manza umbwire, kabiri guteranyaho kabiri ni kangahe? 0.5. Kwanara imibare mvuze wumvishemo ibice. Rimwe guteranyaho rimwe? 11. Ako kuko karaje. Ntangiye kubimenya. Utangiye kubimenya, kanguha akandi kamwe. Gatatu guteranyaho gatatu? 33. Ehe, wabimenye, imibare zaje. Ubu rero tugiye kuja hehe? Mu Kinyarwanda. None Ikinyarwanda kibaga, ngiye kukwigisha gusoma. Ugufundi birarangiye. Aka gakoresho tuyashira aha, haranditse ngo ndagenda gasoma usubiremo. Umwana mwiza, subiramo. Umwana ukeye. Icyo ni byo nkubwiye, umwana mwiza, subiramo. Umwana mubi. Cyane, wongera ndashiramo n'inkongi, hari n'inkongi. Umwana ukeye. Umwana mwiza. Hari ukubwira se, uranyobeje. Ongera kuvura uvuga ibyo ntakubwiye. Ese ndakubwiye ngo usome, ndakubwiye ngo usubiremo ibyo mvuze? Garuka hano sha, garuka hano. Ko ari ukugira ngo ujye urumva kandi urayigira aha tujye neza. Vayo, ubonaga kubura kuja kwiga soko, ubonaga nagiye ku gifundi nkaza nkakugaburira. Aya nawe urakosaga. Gavayo hano, ndakugura n'umugati. Vayo twige. Aho ngaho. Cyane, hano haranditse ngo umwana mwiza. Umwana mwiza. Arangwa n'ikinyabupfura. Arangwa n'umutekano. Mama yangu, game over. Ako nabyo nubwo ari byo bitanditse, ariko zigutekereza mwana wanjye. Agashyiraho neza, ariko Game ishaisha. Rero uzabura ubwo, ariko ubwaye ubwo ari wakubyaye yaba ari utukaye, hari umuntu uvuga Nawe. Ntabwo ivugaga ku muntu, cyari ikigabo, ubwo nanjye ni ikigabo. Twagiye ibindi rero, ibindi nabyo mu buzima busanzwe. Kandi ubyere wa mwana utaje urasamba, icyo ni icya mbere. Ubona wa rero papa, uzoreka gusamba. Uramenye cyo ntaho nsambana. Ndetse bari abana bahoraga barakuzanira, warabatoragura. Si bariya rega, umugabo arangwa n'umwana uzi, ntabwo ufite bavuga ngo ndi umugabo. Oya, nese wowe ni nk'inyoni, iyo bari hano bose ngira ngo ni ibyana. Nacishagamo nkaja ndinyabya hirya no None ngiye hino. kuri kubimbuza. Rega icyo byankuriyemo ndakizi, si wambaye inkweto zimeze gutya ikiba ari weho gusa. Hano gufotora hano ngaha narahadoze. Ndagira ngo Ntihapfumuka nkugurire uzi urwo utubuno. ntarapfumutse. Shyiraho, bari kutureba, uzi ko bari kubona ko rwarubutse. Mvugira ngo Kakiyaga TV, Kakiyaga TV, bisubiremo, ni Kakiyaga TV.